Gakumana amenyo kamiraze nyirabarazana kazana iminkanyari y'igifu. Dore ko wakizanye imbere wagira ngo bakora. Rwanda yaciye umugani mu Kinyarwanda ngo amatwi ari mu rupfu niyumva ihora. Wenda wowe. Big time. Nahereye mu kabwibwi nenga ibitoki byanjye byanze kunoga. Uzi ubwo ngubwo mwana ibintu burimo ni ahantu hose ngiye urahagundira. Ejo ntabwo wambuje kwivumbira mu manota wanjye. Dore n'ubu ngubu wo kongerwa nyabarongo. Ariko umunsi n'igihe ntawe bazana inyama y'imirazo, bazana agakoma ntabwo tuzi. Umva neza. Gakumana amenyo kamiraze nyirabarazana kazana iminkanyari y'igifu. Dore ko wakizanye imbere wagira ngo bakora twita igisabo. Abatindi barazira urandeba ukandeba ukabona uje kuvumba bakavumbura amashyiga. Iwacu kabaye banasize umuceri, amafiriti, inyama, mayoneze, imbuto zose nakubwira wajyana muri alimentation. Ni ngo nje kuvumba, nje kurya ku biryo by'abatindi. Wagira ngo nje uko biba bimeze. Ibiryo by'abatindi. Sha nizere ko magire ku gihe kabisa, ntabwo nakererewe. Apundi n'umunyamahirwe. Nari masanze n'inshuti zanjye. Sha ndabona wewe warabaye ikigabo. Sha nawe muri byarakoze ndaka. Muvandi, kumbura mwakoze bajama banjye. Banjye bajama bawe. Muvandi mwibyegereza umutima. Nubizi kabisa rabo mwese muri inshuti zanjye. Ndabeshya Muhammed. Umukristo nkanjye witabira misa buri munsi ujya gusengera kwa Yezu nyine mbaye Muhammed gute? Nabirenze bro, reka nkore ku kimenyetso cy'umusaraba nkwereka abayisilamu n'abagatulika nta kintu dupfa. Nabirenze ahubwo ni mu ndangire ahantu hatuye umukobwa mwiza muri izi karitsiye. Muramunkoreye umuti kabisa. Ngaheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Kabaye. Uzi impamvu dukurira iyi ndirimbo yawe nawe ubizi ntabwo wakabaye ahantu ugiye gutebita wabigerageje yagize ute garutse amara yatwaye mu ntoki tubarikuyemo amenyo bayariye nako shanyara umupfu wigendera. Umva mwebwe ndumva nari ikintu mwana amfasha. Mama njye ndagiye nibashaka uruhu barukureho. Umunyarwanda yaciye umugani mu Kinyarwanda ngo amatwi ari mu rupfu niyumva ihora. Wenda wowe. Giza amahirwe turahura. Naratinye kwinjira hari iwanyu. Mbwira birarya se. Umva birarya. Ahubwo nyine mvambi. Hariya hari inshuti yanjye yaragukunze. Nyine ashaka nyine ugende nyine muvugane nyine tu. Hari ikibazo se? Kandi nyine nizere ko uzabikora neza. Ibikese. Nyine uramuganiriza neza nyine. Utazana byende byawe ndakumenyereza. Big time. Nahereye mu kabwibwi nenga ibitoki byanjye byanze kunoga. Ese n'ubwatsi bunaniwe cyangwa n'ubuhuru ushaje ye. Baba we, sha cyakoze yavuze ukuri. Ngo ushaka urufunga sina impyisi. None we nyituruka hariya mba nakubona. Nudara agasura kanyerera kameze nka telefone ya Motorola. Se urazana no gusubiza ibyo bitabo. Umusore sinkuzi sinzi wanyu n'ubwa mbere mubonye. Urumva ibyo ngibyo ibyo byakuzanye kumbwira wagiye ukibera umukarani ko n'ubundi mbona usa nkabo. Bebe. Ntukambaze umutima. Wallahi reka nkubwize ukuri. Njyewe mubonye. Mubonye iryo binga ryawe. Nkabona n'iryo jigo ryawe. Ni ukuri mba numva uri kumbaza. Iyo gutoma niyo bakarani ndabamenyereza. Sone bebe. Ko numvise ngo udakunda aho ngo bakarani. Aho mbwira ngo ukunda aho ngo bameze bate? Nkunda umuhungu wize, uzi Igifaransa, Igiswahili n'Icyongereza. Apana wowe mukarani. Aho ndagutsindiye. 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 Umva Igifaransa bebe ndakizi. Aho rero bereka mu Discord. Bebe ubu ndeba njye ndagutsindiye. Si Igifaransa uvuze si umuntu wize. Hari umutoma mu Gifaransa uri kubica bigacika. Yereka mbanze nababwire wumve ko muzi. Bebe tais-toi imbécile. Wow. Tais-toi imbécile. Gusa uzi icyo bivuze? Ariko bebe nawe ntukankore. Ubwo se niwumvamo akantu ka teta. Nyine biravuze ngo nzagutetesha igihe cyose. Yenda akantu ka imbesire niko nazi. Ariko gura ko kavuze umukunzi. Bebe njyewe ndebana niba no gutera inkuru. Uzi ko barangiye nyara no kuburira. Njye ndahanyara Kabaye. Ndahanyara ku buriri ku buryo haramutse abaye nk'amarushanwa. Nta muntu waba undusha kunyara ku buriri rwose. Kandi ndabizi bambwiye ko wikunda nawe ngo baze gutera inkuru. Base nk'inkuru ntiyagushimira. Nene yo ahantu hari kunuka gahuyu k'inka kumbi niwo wanyaye ku buriri. Si ubyivugiye si wivuyemo. Sha bebe. Nyine basi ngoma kabisa. Yega gashyana. Abasore sinkuzi sinzi wanyu. Ibi ngibi nibyo byaje. Sorry. Twagiye. Action. Ndabeshya Muhame. Umukristo nkanjye ujya gusenga. Reka dufate.